Mubikura y'abakobwa byo kwirya niyo mugiye kuvuga amazina yanyu. Arebwamo nkareba isura yanjye. Usanga umeze ute cyangwa se wibona ute? Okay, iyo mbyutse mu gitondo nibwo mbasha kumenya isura yanjye, nimba ifite ikibazo, niba hari utuntu tw'utuareriji twajemo. Nkubeshye? Na perezida w'Uburundi uzi? Shana, nzi ko wari wa wundi wajyaga abikorera, nimba ari ibiki. Wikorera iki? You get it? Wikorera. Wikorera ibiki? Ah, bimeze bite? Ni sawa. Umeze neza? Cyane. Amazina witwa nde? Alice. Witwa Alice? Nickname Ali. Eh, reka reka, rero nickname wihaye. Ese ibyo bintu akenshi mubikura y'abakobwa byo kwirya niyo mugiye kuvuga amazina yanyu? Sinzi, ariko njyewe nyine biba biri aho, ntabwo ntabyo kwiga, ntabwo mbibashije. Eh, byo kwirya ntabwo bibashije. Ufite boyfriend se? You get it? Cyane. Aha, yitwa You nde? don't get it, forget. Ah, ni ibanga. Ni ibanga, ni ibanga kugira boyfriend ukanamuvuga n'amazina. Sha, ni ibanga pe. Ari niyo ubyutse mu gitondo ni ikihe kintu ukora? Cya mbere, mbanza kujya mu ndorerwamo nkareba isura yanjye. Usanga umeze ute cyangwa se wibona ute? Okay, iyo mbyutse mu gitondo nibwo mbasha kumenya isura yanjye, nimba ifite ikibazo, niba hari utuntu tw'utuareriji twajemo. Iyo nsanze nta twajemo, ndamenya ko uwo munsi umeze neza. Iyo nsanze twajemo, mbahita mvuga ati noneho ngomba gushaka utuntu tubijyana. Okay. Aha, ikibazo bibiri nshaka ko unsubiza. Aha, uzi perezida w'Uburundi? W'Uburundi? Yego. Nta naba nkubeshye. Na perezida w'Uburundi uzi? Shana, nzi ko wari wa wundi wajyaga abikorera, nimba ari ibiki. Wikorera iki? You get it? Wikorera ibiki? Mwari ntabwo mwibuka. Ehe, ngira perezida batatu ziba muri East Africa. Donald Trump, eh, yego.